Niba ukoresha Android ukeneye kugerageza ibi bintu. Hari ukuntu telefone yawe igenda ikuzura. Hanyuma iyo yuzuye akenshi cyane telefone nyine ititanya gukora gakeya igikora itabishaka mbega nyine bikaba ibibazo. Murabizi neza cyane abantu bakoresha amatelefone. Cyane cyane tura telefone tuba dufite utujiga dutoya. Kasanga telefone ifite 16, 16 iyo yuzuye izana ibibazo. Gusa ese waruzi ko buriya iyo telefone yawe yuzuye hari uburyo ushobora kuwagenda ibintu ukaba wabisiba byose. Reset byose ugahanagura byose ugakuramo. Nibyo ngiye kuba nakwereka uburyo wagenda muri telefone yawe nyine ibintu byose byose ugahanagura pe ugasiba byose ugakuramo. Nibyo ngiye kuba nakwereka. Sibyo gusa reset phone hari no kuntu telefone yawe wenda ibura amarezo cyangwa se ugasanga ahari nkwagiyemo arayicokoza nyine bintu bimwe na functionalities zimwe na zimwe aragenda zose azikuramo. Muri reset hari option yo kuba wagenda ukaresetting ariko telefone yose ntiyisibe ahubwo ugasiba iki ugasiba ama network ukaya resetting. Iyo resettinze telefone isubira ibushyashya ama network yose washyizemo beganye na ma wifi ibibazo byose bijyanye na network wari ufite bita bigira utya bikavamo nyine telefone igasigara imeze neza ku buryo nyine wongera ukasetting ibindi network zikajya ku murongo mbega nyine ukaba wakora nyine ibintu neza. Iyo ni reset network irimo. Hakaba ari nakandi kantu bita reset app preference. Hari ukuntu wenda ufite application hanyuma nyine hakaba hari preference cyangwa se ibintu washyizemo nyine just kugira ngo nyine ibintu wumva wishimiye nyine ukora. Hari nk'abantu bagendera bagacokoza telefone bigasanga kucokoza telefone hari yagiye yashyizemo ibintu bimunane kuba yabikuramo nyine kubera yabishyizemo atabizi mbega just yabikoze by accident nyine byabaye gutyo ashiduka byagiyemo. Muri telefone yawe haba harimo option ya reset app preference. Iyi ni option kwemera ko wagenda application kongera ukayitangira ikayijya nyine ubushyashya ko yari imeze application ikagenda nyine ikaba nkuko yari zari zimeze zose kongera ukaresetting. Ubwo ngiye kukwerekana no buryo uri setting ya telefone yawe hanyuma ibintu bigasubira ibishyashya ibintu bikasubira uko byari bimeze ibintu bigakomeza kuba uburyohe. Kandi like na follow ndetse ntiwibagirwe na subscribe kuri Oliver Regra hanyuma tubane muki mu biganiro mu bintu byose nkugezaho nyine. Buri ukanze like na subscribe uburi update nyine ikintu cyose nshyizeho ubasha kuba wakibona. Bikore tubonane nkwereka uburyo wakora iyo reset cyane ko burya ikintu cyose iyo uzi ikintu nako narababwiye ngo ntawumenyaho ushobora kubuvuga ngo ke ntabwo mbizi cyangwa se ndereri ntawo nzabikina ariko ntawumenya icyo ukenera cyangwa se nicyo udakenera. Yaduhure kuri Oliver Regra hanyuma mukore like subscribe mbereke uburyo biri buze kuba byagenda. Ciao ciao. Ya okay uburyo turi buze kuba twagira ute kwa resetting telefone yacu uburyo bigenda ubundi iyo ugiye kuri settinga telefone na kenshi cyane nyine baguha option z'uburyo uri wese resetting bitewe n'iki bitewe n'ibyo ugiye kuba wa resetting ubundi uhita uza muri setting yawe setting ya telefone waba ukoresha Google Pixel waba ukoresha Android uza hano muri setting ama Android zose na Android hanyuma ije muri setting uramanuka umanuke rwose ahahera rwose mebwe abantu mukoresha ama Infinix murajya ahantu handitse system abantu mukoresha hano namwe nabakoresha mushaka ahantu handitse system babukoresha Infinix ya Google Pixel Tecno cyangwa se ukoresha iki Airtel uraza ahantu handitse setting e system prite muri system ukandeho numara kubakana muri system n'ubundi again uramanuka uza ahantu handitse reset phone abantu bakoresha amatekino handitse reset phone abantu bakoresha ama Google Pixel kingi imwe mu murabona ni reset option abantu bakoresha Tecno Infinix mwebwe muhanditseho reset phone urakanda hano muri reset hanyuma numara ko wakanda kuri reset
barahita baguha angaha kandi dutangire rero dusobanure ibintu byumvikane neza anga kuri reset reset wifi mobile and bluetooth bivuze ko nindi setting angaha ndabije abangiye kuri setting iki ama wifi ngiye ama connection yose nagiyeho ama bluetooth na nagiye nyine connecta ni telefone byose ndahita mbikura ubu nk'ubu nkanza angaha ndahita ngira ngo this the reset wifi mobile and this will reset all network setting include wifi mobile data and bluetooth ibiri buze kuba byasiba cyangwa se bikuremo ibintu byose harimo ama wifi yose na connect saravaho ama mobile data nakoresheje ravaho ama bluetooth yose ravaho hangari allows download sims this won't cancel any mobile service plan to download replacement sim contact call ibi ngibi ntabirenze hanyuma nirangiza ukande hano ubu nkanze hano reset tayari naba nkuyemo ama wifi byose nyine nabivanye namwe rero nuko nguko uraza hangaha hanyuma nukanda kuri reset setting birahita bivamo okay ibyo bivuye tugaruke hano reset app preference iyi reset app preference ni kwa kundi uba warafashe wenda application runaka zikoresha ibintu nabyo runaka mbiga nyine hanyuma application wenda harukunda application ubona yagiyemo ibintu tazi biganye ugashaka kugira ute kubikuramo uraza hano kuri reset app preference ukandeho ngubwo nkanza no kuri reset app hano reset app preference this will reset all preference for disable app disabled app notification default app application for action background data restriction biganye iraza ko ya resetting ibintu byose bya application yari mahangaha ama data nakoresheje byagiye byi saving kuma TikTok ibyo nagize byose bihita byisi ibyo nagiye saving kuma YouTube bya bindi nyine download ngira ikintu kuri YouTube ukakireba nyuma byose bigita bigira ute bita bivaho bikagenda urumva hanyuma noneho akanyuma akangaka akagarika tukihorera ka inaz download the sim tubyihorere ahubwo tuze ahangaka kwa kanyuma and it allows all data factory reset namwe handitseho allows all data ubu nibeshye ngakanda hano urabona yahita isiba buri kimwe cyose telefone yanjye yahita isiba yose hanze hano reset all data telefone yanjye yose nabanyisibye nta kintu na kimwe nasigira na mwi telefone buri kimwe cyose kirimo cyahita kigenda nabanyisibye cyaba kigize ute gikuye muri telefone nyine bwo nabanyisibye nyine yahita isubira bundi bushyashya ndakeka ari ibyo uno munsi nari kubabwira kandi like follow ndetse na subscribe kuri tips zikurikira njye mwumva ndi Oliver the gra ninjye gutegura ndetse nkanakugezaho ngira ngo ibyo byo bimaze kuba mwabimenyera tubonane mu zindi tips